Ashimira Imana meze neza cyane. Nta nabantu bakiye? Eh? Nta nabantu bakiye urugushye? Eh, na urimo. Urakimiye cyane. Eh, kuri kiri kunshimira abantu. Eh, ni ukuri mu bantu bakiye munako yagushimira. Okay, murakoze cyane. Wambaye neza byahatari kumwero mwinshi ndetse iki kintu sinzi ikintu bakita. Bakita train. Train. Mba nimo gukwega isi yose hamwe nanjye. Wambaye imyenda nakuvuga ngo iriho shape y'ibiti cyangwa se indabo zizamutseho. Ni umwenda wakozwe nande? Uyu mwenda wakozwe na Mateo Studio. Yego ni umunyarwanda ukiri mutoya uhanga ya ushaka ufata ino kanzu ushaka uramubona bamwita Kabano mu banyamideri mu bahanga mideri bameze neza cyane cyane navuga ko izi ngizi ari indoto ziba zibaye impamo kuba uyu munsi igikorwa nk'iki ngiki kibaye kikaba kunshura kabiri ni ibintu muba mwakiriye gute nk'abantu mu mazi igihe kirekire koko muhirimbanira uruganda rw'imideri ni ibintu byo kwishimira cyane biduha imbaraga zo gukomeza gukora no kutirara no gukoma buri gihe tureba aho twagize intege nkeya tukongezamo kugira ngo turusheho gutera imbere navuga ko ari urugendo rutoroshye ariko ari urugendo rushoboka last time twabonye wenda hari uburyo umuntu yavuga ko ubuhanzi buri kugenda butera imbere kubona wicaranye na ministry w'urubyiruko ariko none hakiyongeraho n'ubuhanzi bivuze iki kuri Franco bisobanuye iki none ku ruganda rw'imideri bisobanuye ko ibikorwa byacu babibona kandi babiha agaciro tunabashimira cyane ko baha agaciro ibyo dukora natwe kandi buriya ntago biba byarangiriye hariya inama baduhaye cyangwa se ibyo tuganiriye hari ibyo badusaba natwe ibyo tubasaba tugafatanya kugira ngo turusheho kwibakira igihugu nibatari ibanga watunyuriramo inshamake no yagatoya ku kiganiro wenda mwagiranye na ministry kugira ngo wende nabo bana bari hariya batabashije wenda kugana namwe baze kumenya se n'iki mwaganiye na ministry mu by'ukuri icyo twaganiriye icya mbere no kubamenyesha ibyo dukora uko bikora n'ibyo ari byo akamaro kabyo nubwo bakazi ariko nk'abatekinisiye nitwe tukababwira cyane kugira ngo bisobanukirwe ikindi ni ukugira ngo baduhe urugo kugira ibyo tubasaba ibyo babona tudafite no kutwongerera amaboko so icyo nababwira ni uko ibiganiro hagati yabo icya mbere kwari kugira ngo bamenye ibyo dukora nabo turi bo icya kabiri kwari kugira ngo baduhe urubuga rufunguye tubabwire ibyo twifuza icya gatatu ni ukugira ngo dukorane nabo hanyuma dukomeze gutera imbere hanyuma Franco ubwo twari duhetse gukorana inkuru muri kutubwira ku bijyanye n'ikibazo cyo kudahura na minisita cyangwa se atagira muri nokirati industry ariko yo guhanga imideri mwambwiye ko ubwo nakoraga inkuru mwambwiye ko mu mbogamizi mujya kubona abayobozi batita kuri ibyo bintu kandi ari ibintu bifite agaciro navuga ko kuba mwarahuye none na minister imva mutima zanyu nizihe ni ibyishimo cyane namwe murabibona twakoze iyo bwabaga kugira ngo twerekane itandukaniro ni ikigaragara ko uyu munsi hagaragaye imyambaro itagize igaragara i Kigali hajemo imbaraga nyinshi amaraso mashya ubuhanga budasanzwe so icyo twifuzaga no kugira ngo ibi bintu tubibereke baduhaye umwanya wo kubibereka apana kubibereka ari ku gahato uyu munsi rero turanezerewe cyane kuba mwagaragaje ko mugiye guhabwa ubufasha na ministeri ibifite mu nshingano cyangwa se n'abafite mu nshingano still bamwe mu bufasha babemereye bagiye no kubaha nimba baratangiye no kubaha n'ubuhe ni ugukorana ministeri buriya ntago itanga amafaranga ariko itanga umwanya kandi igira inama abantu ikabaha n'amasomo icyo twifuzaga rero si amafaranga afatika ahubwo ni ukugira ngo bareke dukorane nabo tubereke ibyo dukeneye badufashe kubikora noneho mu buryo bwa nagihanga buriya ntarwa akenshi ministeri ishobora guha amafaranga ahubwo ishobora kukwereka amafaranga ari ikagufasha kuhagera rero ibyo batwemereye ni ibintu biruta n'amafaranga zimwe mu nzira babafunguriye cyangwa se baberetse mu byo mwashaka mu byifuzo byanyu ni izihe nzira mwabonye noneho kuba ministeri yabegereye zigiye gufunguka mu ruganda rw'imideri ntabwo ari inzira bavuga ngo ifungutse uyu munsi ntabwo umuntu asize umuhanda ngo awubake aho tuwushyiramo na kaburimbo n'ibimenyetso bishyiramo n'amatara byose oya murabanza mugasiza ikibanza mukaraba aho umuhanda uzaca ubu ngubu turimo turubaka ibyo bintu byose tuzubaka ntabwo rero navuga ngo ibyo baduhaye uyu munsi ni abcd ariko byibura ibiganiro byacu birafunguye ku buryo bashobora kugira ibyo bashyiramo natwe tukagira ibyo dushyiramo rero ni urugendo rutari rutoya hagati yacu nabo ariko twabwira ko ari urugendo ruzagira aho rugera kandi kure umunyamideri ugiye kuza mushyashya navuga ko agiye kwitega iki kuba mwahuye na minisita afungura ibizinzira noneho ukiri muto noneho ukiri n'inyuma yanyu afungura ibizinzira kuri mwebwe kubera ko numva mwabonye ubufasha noneho bwisumbuyeho n'ubwa minisiteri burimo inzira nta yindi ahubwo agiye gukora ate ubu ngubu ubuhanzi bw'u Rwanda burasaba gukorera ku muco ntabwo ari ubuhanzi bwo mu muhanda ntabwo ari ubuhanzi bw'abantu ba indisipurine ntabwo ari ubuhanzi bw'abantu batize ntabwo ari ubuhanzi bw'abantu batukana ntabwo ari ubuhanzi bw'abantu bafata nabi ni ubuhanzi bwubakiye ku muco aho ari rero amenye ko agiye kuza kujya mu buhanzi bufite disipurine ntabwo azaza ngo yiduruvanga kuri ibyabonye ibyo ari byo byose amenye ko agiye kuza agakora nk'umunyamwuga urasa n'uwambaye ikamba
ku mutwe irikamba risobanuye iki rifite aho rihuriye n'ikamba tuzi muri bibiliya ni ikamba ry'ubwami kuko gye nkomoka mu bami kandi tuba mu Rwanda kandi tuba twarakoze tubwirwa akabami bahari uyu munsi ushobora kwambara nk'umwami yabagaho ariko byo urashobora kwambara nk'umuntu nk'umwami mu gakino uri kabano wande ndi kabano ka kabano kaba kabano kandi kabutera kabutera kandi ubutera bwa rwantarindwa narindwa wande wa murindwa murindwa wande wa gitori gitori wande wa kayijamahe kayijamahe wande wa mpabuka mpabuka wande wa kigeri wa mbere mukobanya Yego turabashimiye cyane reka tukomeze ibirori tujye kureba uko byifashamo imbere kandi twishimiye cyane mwateguye neza ndabashimiye cyane rero banyita de cyiza iyi ni Inyarwanda TV turi hano muri The Stage ni audition ya kabiri cyangwa se ni show ya kabiri navuga ko ibaye noneho ku buryo butandukanye yubushize muri ukuntu yari imeze kuri iyi ngi rero ni itandukanye cyane ko ku myambarire ku bintu bigiye bitandukanye biragaragara ko uyu bita Sandrine Mucyo yateguye neza cyane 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 Red Carpets ubwo duherukana mu kiganiro cy'ubushize twakoranye ubwo twabakoreraga ubuvugizi kujyanye no guhura na ministeri yatubwiye ko yatangajwe no kubona Diva Awards ifite Red Carpet imeze gutya ariko urabona ko no mu mideli byaje kumera neza natwe twahabagire kugira ngo tubashe kubereka zimwe mu ngingo z'ingenzi ariko ziyaranze Red Carpet bagenda mubibona muri video zacu zigiye kugenda zitambuka n'ubu ngubu ndi kuvuga hanyuma rero mbahayikaze muri The Stage audition ya kabiri kugira ngo tubashe kubana reka tujyane kuri Runaway turebane Runaway turebe kuna bamodo bari kwitwara cyangwa se bagiye kugenda bitwara aho bagiye kugenda bajya kuri Runaway twitege iki kuri Runaway twitege iki kuri tapi y'umweru murakoze cyane